Man, niwe mukobwa wa mbere mbonye umuntu abisaba urukundo, sibyo? Akaba proud yo kubivuga ati ndagukunda. Atavuze ngo atanavuze ati nzabitekereza. Man, nge yo bimye. Ese job yatswe urukundo yabyo kiriya tewe. Neza cyane. Wabye bese wabihakanye. Ndihakanye nte. Aho zonabwenge mugira ntago nabihakana. Nubwo pateri mukunda ako sinabyaho. We. Eh baba we, oya nge mfite ibyo ndibuze kumuha. Eh bende kamera. Ariko reka turebare ngura neza cyane. Rangura kwa Benwete, zamukana kwa Rukunga, atasuka Thomas Pati uturuka muri Atletico Madrid. Zamuka yokanga cyane biri gitashwe kura. Mana iyo bayishe bayicariye, atasoce mu kimbere za mubara kwica tose imbere za baba baba baba. Sho Bamyang afsono tamuha. Yes, okay. Ngiye kubageza wenda nka match ya Arsenal n'ikipe ya Man U. Kubera ko dukunda izo mu Premier League, sibyo se? Mwihangane nubwo namineke nariye niki niki. Pasi nariyo nta mukobwa nta sheri afite. Nawe. Ashinge nta rugero. Kandi tujye kurana no muri hotel. Kubera iki ubisahana mukobwa ufite mukundana utubwize ukuri? Sikambanze nibuke. Kandi numwe wa mukobwa we nakwihakana ngo uyu hano uzandike muri comment cyangwa none se prese nkubwire nazapfa bakaza ngo nkwe. Yego man, harimo abantu bazavuga ngo yakoraga gutya wari uyu ngo yakoraga ibintu ngo yakoraga ibingibi man ngo surukundo hazagira umfaza avuge ngo nkwe nkwa man. Ninga abantu bashimira abantu Asemane. Yego man, Sandrine nibyo nkubwiriye umuntu abaye proud yo kubivuga kuri kamera. Man biba bimurimo. Ntagari bya bindi byo gutwika bagiye kuvuga ngo gutwika niki ntagari byo. Ntagari. Ndi proud yo gukunda umukobwa. Yego. Ntacyo twaye nabwa gayitse. Ahubwo wo muvuga ufite ikibazo. Umuntu akanuka. Urabizi hari abantu wagira ngo sinzi ikintu cyababayeho batiyubaha atanatekereza ku bintu bagiye kubanza kuvuga. Akabarantutse turi kumwe akavuga amagambo menshi mabi kuri njyewe. Muri ako kanya wakora iki? Nka sheri wawe baramusebeje mu bantu. Yego. Kandi uri umugabo. Business zane. Muvire ku mugore. Tuzabavuna. Tuzabavuna. Yego rwose njye nacyo bintu nkwaye ibyo ukora nacyo bintu nkwaye. Yive. Gutya ku mutima sheri je teme wariye. Waramutse. Wasanga ntariye se wakora iki? Eh mana we aho ngaho rero niho zingiro igikibazo cyangikire. Ibyo bintu byose bibivamvugaho nibyo wabonyanga byose nishitse gusubiramo. Harya yambwiye ngo urankunda? Yego. Ndagukunda, ndi proud yo kwivuga ko ngukunda. Baba we. Gasaro TV. Icyambere kiragira kiti. Kubera iki? Wirengagije ibyo byose, ayo magambo yose, ibyo bintu byose bibivamvugaho nibyo wabonyanga byose nishitse gusubiramo. Harya yambwiye ngo urankunda? Yego. Ndagukunda, ndi proud yo kwivuga ko ngukunda. Baba we. Urankunda se byanyabyo cyangwa? Ntabwo ari imwe by'ubumana. Gutya ku mutima sheri je teme wariye? Waramutse. Wasanga ntariye se wakora iki? Eh mana we aho ngaho rero niho zingiro igikibazo cyangikire. Eh nawe ndi bintu bya jerije teme jerije teme inzara itemamara ntago bihagije. Ahapi nanya nabaza usanze ntariye wakora iki? Nakugaburira. Yego simba ngenyine nyine ibintu nabaza umugo yagawe umuryango wose. Uba n'umuryango wose sanze umuryango wose utariye? Kuko ntabwo narya ngenyine. Icyo gihe asaba izindi mbaraga. Ok. Nyine nabazaga nyuma yo kubona biriya bintu byose kumenya akazi nkorora akazi. Nzakamenya. Nakoze? Nta kuntu waba utakazi. Nakubambwiye. Nyine ako ngako ngo yewe ngo nirwa nambara ubusara. Ubusara bwambara ntabwo mbizi. Yego. Yes biriya biganiro byanjye nkora ari amamuvi yanjye nyina. Arakazi. Yego. Ngo bifata ute kubibona ute bundi. So njye kubwanjye ikintu cyose ni akazi kandi ikintu kikwinjiriza nta mpamvu nyine y'uko utagikora.
upfa kumenya ibyawe sibyo nabandi bakamenya ibyabo none se nibazaga nkubu ngubu waba proud koko yanjye nyine na bira bintu nkora ukabutagira isoni nyine zo kuntwara abantu oya namwita turebe zana telefone eso utangira gufunga nabwo ariwe dore utaratangira nabwo ariwe niko kamera yange nigeze ah ku kibazo rumbaje cyo cyambere nuko mu mwanya cyambere cyo nuko mu mwanya sibyo ngamenya mukuru waramutse wiriwe sibyo ibyo biba bihagije burya naho kuvuga ngo bakublaminga ngo fitwara nabi ngo rirwambuye ubusa bamenye business zabona ukamenye zawe ambwire wenda yakumva mani mumenye business zawe muvire ku mugore tuzabavuna yego rwose nge nacyo binwa ibyo ukora nacyo binwa yivi none se reka nkobaze nkubu ngo buturamutse tujyanye ahantu yego tukagenda na gutya nda umurugero dusohotse nk'umuntu akanuka urabizi hari abantu wagira ngo sinzi ikintu cyababayeho batiyubaha batanatekereza ku bintu bagiye kubanza kuvuga akabarantutse turi kumwe akavuga amagambo menshi mabi kuri njyewe muri ako kanya wakora iki nka sheri wawe baramusebeje mu bantu kandi uri umugabo wakora iki koko kugira ngo ntange isura yanjye itangirikira niyo icyo nababwira nababwira bakamya business zawo icyo nicyo cya mbere ke narwana bakurike bakuveho naruharuha bagushingukeho noneho bakuveho kinganza mushinga none se ibazo njyanye wanyu bakanyanga kubera iki kubera ibikorwa byawe kubera ukungana kubera kungana byo njyewe nemerewe mu mategeko yesu kubera tubera ko ushobora gusanga njyewe ntago nshobora guhindura ibintu byanjye ngo ngiye kwa mabukwe niba nambara mini ngo ndayihinduye niba meze gute ngo ndabihinduye ngo nuko ngo ngiye kwa mabukwe reka niba nateguye kwambara akantu kageza ndakambara cyane kandi nawe bwawe rwose ku nshalenjinga byakuvuna yego mva kuba ari byo nateguye ibaze nyine unjyanye bakanya avuga ati uyu namukazana muri wakora iki so ni njye wakunze I know mama nawe ntabwo yabyanga n'umutawuneri kazi siwumva ntabwo yabyanga imyambarire y'ikigali arayizi sibyo ibyo bakuvugaho si ngombwa no kubimenya niyo yanabimenya ntacyo yabikoraho cyangombwa nyine hari urukundo n'ibindi byose birashoboka yego amara niboneye icyuki muraho ubure kukibyimbana ubu ngubu muraho nta n'abasheri mugira igora yego mani sandiri nibyo nkubwira iyo umuntu abaye proud yo kubivuga kuri kamera mani biba bimurimo ntago ari bya bindi byo gutwika bagiye kuvuga ngo gutwika n'iki ntago ari byo ndi proud yo gukunda umukobwa ntacyo atwaye ntabwo agayitse ahubwo wowe umuvuga ufite ikibazo wewe baragufite umva nyine mu by'ukuri nishimiye guhura nawe ndabikunze cyane nakwishimiye da murakoze nakwishimiye cyane nakwishimiye byimazeyo cyane rwose byimazeyo by'indani aya masaha yatinze kugira ngo twigendere santire wasoje ariko mane yanjye abantu banjye ndabaremera ariko ikibabaje ase mugani najya mujya muntemera muri akavurumo oya ahubwo si uko kuremera bajya bageraho bakagushimira shahara banshimiye ubushize ya couple shaha iyo umukobwa atereva umuhungu bikanga aya byo byarakunze barakundana nari ngize ngo ni ibya kirose oya kareko barakundana shaha barandemeye rwose ibintu byiza cyane barabanye oya ntabwo ariko natwe nitugera ku ruzaba ibaze mbonye abantereye ivi mwoka byaramo ikibazo mana wese ubu nabyitwaramo gute mani kirosore yarahuritse buriya mani njye uramutse ubinkuze buriya nubibona mani nuriya mani oya na samata nawe byamubayeho mani nabonye ibya kirosore na fani wumvise mbona none aza kumusaba imbabazi ariko mani kirosore yarakotoye mani yego nta musore udakotora
Nawe wabona uyu ngaza gukotoresha dawabe. Mane nahita mva ku bakobwa. Ese ubundi reka nkubaze. Kuki uyu mukobwa ari umukobwa wa watumyiza hano? So nyine icyambere cyo ari hari beshe bifate nko gutwika ariko nuko kuri imana pe so kubabeshya na message niwe azibonaga mane namwandikiraga message cyane tuzira yira nanuzira pasi nuko uri kuri imana yaranyandikiye cyane ari negetse uri ko niba ari no gutwika naga ari gutwika ni izina ry'imana kuko ari no gutwika nuko uri kuri imana impamvu nge wereka nge nyereka nzisome zose zome manumva Mano njyao ninye yasema ntanigera mwandikiraga nki cyane byinshi mwandikira ibintu byinshi n'ubwo ngagusabye nimero yangira yimwima uyu ngo yansabye kwahuza ngakitete yego mane nkayisabira mane uzu bwenge eh mane pastor avuna yego ahubwo wende uyu ngo ndize twavuganeke wende uyu niwe nzashimira si byose kubera ko abikoze mane zamushimira mane akora n'imiti myinshi Nagari ukubeshya mane. Oya nagari ngiyewe. Mane tumenye ubwa mbere tubonaje ku izina ry'Imana. Yego mane ubwa mbere. Mbere n'ishobora byose. Ubwa mbere mbo ageza rwe kubona umuntu hanje. Ubwa mbere. Ubwa mbere mane se mubeshye. Ubwa mane. Noneho. Sandrine ari mu bantu bagezeyo. Ucisha makeye. Serious ma. Hari abantu navugira kuri kamera hanga, sibyo? Sandrine ari mu bantu. Eh aho kare ndakambi. Mane arabi bagezeyo ariko bacisha make mane nese ubundi buzima ko ari bukiya mane agapira hasi ubuzima ni igikuri niko yagiye noneho yaranashubije arambwira ati utazi isi none se sibyo ni wakwishyira hejuru kuko imana umwanzi bita Christian turamuzi c'est tout cyane Christian ati aha wenzi no so edivejo bundi nawe yicisha mane nibya gutungura mugiye hari amugasoma icupa mwicaranye munaganira Sandrine na kadusaze ikiganza tujye gusoma icupa natwe Yego niko bimeze nyine numunyarwanda Numunyarwanda abahehe nyine aba ku gisozi nyine ahangahanawe Yuwize uramushaka se Eh nyine Akubugegera karanze Karanze man ndebe Nanubwo na bazamvuza Oya mukweretse yahita kujyana Nawe bwo ninchinze ngo yahitanwa arimo winchinze se mbe cyane none se savuze ngamunyeretse yahitanwara oya ufite n'umugore ariko yantwara iwe yantwara iyi yagutwara mu mudu urumva yuko nawe yagutwara mu mudu uvuze ko afite umugore kandi wenda atari proud atajya avuga ko ari umugore abahanzi bamwe namwe ni bapfa barabihisha ariko barabigaragaza kuberako yes no kuri stake ya WhatsApp platform ziyo yavuze n'umposting ambiye ati wara none uyu munsi platform zanjye zose iraraho ira ikifoto iraraho mo mvareka kandi sose kiganisha yes basi ubyakire gute rero uyu mukobwa bwansabye ko muhura ndabikoze yego urabikoze first of all ndashimira wowe wowe wabikoze nyine urumuza myiza urumukonegita mwiza mu yakoze rwose ndagushimiye kandi ibyo watangiye nizere ko nkuko duhuje uzakomeza kutuba hafi Kutugira inama uyu ngo ni muri umuna wawe. Yego rwose. Cyane kandi uri mukuru ndabona usanga udusumbaho gato. Urebere ko siyo myaka ushobora gusanga. Ko ni imyaka. Ushobora gusanga mushaje kundenze. Wenda uyu nguyu. Ariko so reka ngushimire. So mbona hari byinshi hari ubutumwa ugenda uhereza sosiyete nyarwanda. Hari ibintu ugenda ucishaho bikagenda byubaka. Yego. Nkunda umuntu wa appreciating ibi bintu umuntu akora akanabimubwira noneho akiriwe. Ejo nazapfa bakaza ngo nkwe. Yego man, harimo abantu bazavuga ngo yakoraga gutya wari igihe. Uyu yakoraga ibintu. Yego yakoraga ibi ngibi man. Ngo zurukundo hazagira umfaza avuge ngo nkwe nkwa. Man, ninga abantu bashimira abantu. Asemane. Man, hari giye bashimira umuntu sibyo? Rata muzavuga ibyo mushaka. Nge simwirwa muvuga ibyo mushaka. Sandrine nguyu. Sinabaretse. Man, bazamushimira. Ndi bananishe magazine. Koko se? Bari yizi. Abantu bandika amagambo aremereye. Ku buryo ana bafungiye. Ati iyo umuntu ugira comment 1000 mu minsi ibiri. Ihore. Bandika amagambo aremereye. Uranatwika. Yes, nari nyishye. Uvuga ibyo mushaka. Nari nyishimira Sandrine. Imana igihe umugisha mu kazi kawe ukora ka buri munsi. So kandi uha ubutumwa sosiyete nyarwanda so icyo ni cyambere nutarumva zumva azumva cyo yumvire
Imana igukomereze. Hanyuma uri umuntu ukora ibintu bizwi. Wende isaha na burenganzira wa duhaye byo kubyamamaza. Urubuga rw'imikino. Arinde kumwe n'umusitari we. Uri umuntu uhura n'ingeri nyinshi kandi abakobwa bakunda abantu bakora muri film naziriye. Kubera iki ubisaha na mukobwa ufite mukundana utubwize ukuri. Sikambanze nibuke. Kandi numwe wa mukobwa we nakwiyakana ngo uyu hano uzandike muri comment cyangwa none se prese nkubwire mana umukobwa uri kumva se senyanza ama comment ariko utakubwira ngo mwaramutse utakubwira ngo wirihute mana ngiye rero sinze nawe ntawe niba nahari ahisa mukwama ngo nwa pasi nariyo nta mukobwa nta sheri afite nawe ashinge nta rugero kandi tujye kurana no muri hotel nta sheragira na wawe ndi wanyandikiye ubutumwa ejo nandi muri match ya Liverpool na Man U mbona nyandikiye ubutumwa ariko sindabonana nawe sindagira gute yanditse gushyi yaranditse ngo pasi nari ngo dukunda uburyo wageze igitego kwa ryo nogeze igitego hari uburyo nogeze igitego umvise cyikamara nk'umunota cyikamara nk'umunota sibyo yego yiwe yiguye ariko ubwo ngubwo bogeze semana yego mu buryo rero romantic ariko Nogeze n'igitego kimere ku 11 cyangwa imere mu kibuga mu hagati. Ntegeje cy'amenya n'ibyarebyo. Nago mujya mu mimi. Aha ryose. Wowe ubwo urabize wowe kamera. Eh, sindi umwana. Tamuha. Yes, okay. Ngiye kubageza wenda nka match ya Arsenal n'ikipe ya Man U. Kubera ko dukunda izo mu Premier League, sibyo se? Mihangane nubwo namineke nariye niki niki ako ngiye kugerageza bo sasa tasio chomeka mu kibuga mwati kwa Pierre Emerick Aubameyang zamuka mpira mu kibuga mwati ari rukanga kwa Benedict Wete atasio zamuka trend bwo sibuno hariya aramanga manga atasio chomeka imbere za uwo bita Granite Zakara sigara bamukubita simwe bya Kinyarwanda Atasio reka turebare ngo neza cyane rangura kwa Benwete zamukana kwa Rukunga atasio kwa Thomas Partey uturuka muri Atletico Madrid zamuka yuka ngatane biri gifashwe kura mana iyo bayishe bayicariye atasio chomeka imbere za mubara kwica atasio imbere za ba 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 Aubameyang Arsenal. Baba we oya nge mfite ibyo ndibuze kumuha behind the camera ariko naramutse nari imineke uri kumva nkarya n'ibindi nyine mana bageze amace barya bageze amanza kurya imineke eh mana turya ibintu byishi eh murya ibiki imineke turya imbuto ubwo se murazibona buri munsi yehe turazibona siko muri abakire we ni mugoroba noneho byaba ngombwa nyine byabonetse wenda kabonetse umuntu akanywa vegetable soup cyangwa potage eh akagafata shamubaho neza banavuga urubuze eh so ngubwo rero ngubwo banga mu mutwe wanje aha mu mutwe wanje fitemo nk'amazina nk'ibihumbi nka bitatu by'abakinnyi n'amasura eh ku buryo uri umuntu gutya kuri televiziyo nka gutya uri kureba match ukavuga ati wende ngo ni wufashe ni Benny uyu ni Gabriel yahanga afite imyaka ini yazamukiye aha Jobe se asari ku munsi ku mwanya akanga Mani, nini meri mwe mani Nambara ni meri mwe Yego mani Goy, nzaitangwa nisha numu pira, ni meri mwe jobe Mechani Ni meri ya ambiri mani Amchi nyuzi utuka jobe Haru Umpa mani Eee Katusasi chigani Okay Guys, nukuri kui mani anda bjishimi Guteri nda Ariko nago nabindi Sego mani Yanzi kubukuna Mani, natekele
natekereje ko atazi gutera inda ngiye ako rero na era kago none se oya mana aka kantu mbasizemo na nagari sako karo oya ni nasoma bise ni gute umukobwa nkuye wamwitesha kumukura w'icyo romana yewe na nubwo nzaho mpagaze muri aka kanya ariko nge ntago namahakanira ako nyine narike kuvuga patere ngo byana manane usizabazi turimo nese arabishoboye Nawa me. Tuvuge ko ari ubwana se. Nsi shize. Yaravuze ngo wabone baroga ubwo bashobora kuba baturanye no muri. We uyu ngwi wamusaba kumutera duge tu mutera direct. Aho bigusabye. Nge wese. Sha cyoro na chama na abyemera nge se kubeshya. Jo uzamu icyo kizamiturebe. Nzaza mbivuge nibi munani. Ako tazaba. Tazabaneza. Ngo ki? Tazabaneza ariko nabikora. Nje naguma n'umuntu ntazi uko ahagaze nta mutestinze ngo menye kuko niba yayintera Esquat ariko mbonye ko yabishobora ntago nawe umuntu akusimana ngo eh hari inyuma rimuvise ngo rogeza cyo cyari yabura umwuka cya bintu banza bisaba kuka Abanza bisaba ko. Urimo kunera isoni nge yakana nise. Mana nasoni umuntu watinyutse kubwira Pateri Tineri ndanasoni. Umuntu yari proud yo kuvuga ati ndagukunda sibyo? Mana. Ngwende bikomere Pateri yaguteye nicyo kinzanye. Nchuke. Icyo kinzanye. Baje kubyomara please. Eh nicyo kinzanye sibyo? Ijambo rimwe kuri Pacific. Ewe. Pasi. Nyine wakoze cyane. Kandi nyine nangi rebye nangi nangi nagukunzi Mana niyo mukobwa wa mbere mbonye umuntu abisaba urukundo sibyo akaba proud yo kubivuga ati ndagukunda atavuze ngo atanavuze ati nzabitekerezaho tekerezaho Mana nge yo bimbwiye ngo nzabitekerezaho rero ahita mbona ikindi gikobwa kinyereza message Mana ibikobwa Mana message ndayazakira Mana yamuze ibikobwa ni ibikobwa byinshi Mana message ndazakira wasanga n'uyu nguri kumamagara ari Karine muhambabari ukamunyereka bashye umutima wanjye tangiye namukwamye mane niyabyumvishe se umutima wanjye tangiye kubyimba nyereka iyo telefone niyabyumvishe se ni wowe kari waduhaye amahoro Karine mane kwa mane Karine aduha amahoro nubwo uri cyizu uri cyuti pore wase se byo nakundi na ijambo rimwe kuri uyu mukobwa umwiza so ijambo rimwe namuvugaho afite size nkunda sinakubeshya sasayizi eh afite size nkunda Nubwo nyina abasore batoya bakunda abantu bangana nana. Ariko Nibyo shaka nyina. Sinzabyibuka. Nibyo shaka. So after size nziza. Anazi no kuganira. Me mundebera imyenda nsohoke. Cyane. Uri kumva se? Niza size melody yavuze. Size rwose. Yego. Mano abasitari bose bazana size nyize. Mushire ku murongo wese uzarebe The Ben. Wenda ni Izina rya Yesu. Ngwiki? Medi. Pito Medi. The Ben we wenda ngana nkawe. Nyine afite nibise. Sawe ni sawe. Uzarebe Medi mukobwa yazanye. Wabonye se? Yewe uko murusha kubyibuha. Mana yego mana. Uzarebe uyu mwana byiringiro ra gukina muri APR. Ago njya mbime njye mu njye mbaba. Nawe wagiye mu bakini. Banala. Bose bazana size nize ngize. Uzima mvu se? Mana size nize ngize ngiyo nijoro muryamye akarwara bitukira mu mugongo kwirukana kwa muganga basaba batatwite atwite yego icyo gihe atwite nyine birumvikana umutwazinda umutwazinda mana mese ndakubeshya mana tushira mu modoka kwirukana uterura use tutagira imodoka asha mwagiye eh utukana ikodesha tubirekanye mese ndakubeshya mana inangiriro y'uruhara ni iki Inangiro barani iki? Uzaza. Aha, Sandrine natwemereye imodoka. Oya. Kunda ngiye kumutera Sandrine natwemereye imodoka. Twemereye imodoka. Zaba kodeshereza icyo gihe. Ihora ariko. Ihoraho nyine. Ndamunyinwita. Ihoraho byo kurahira. Nuko tubanye. Nonese uko tubanye se? Ajyanga zansokane bitamuri kumutira. Mana ibindi. Mana wabwira umuntu ko umukunda. Nange nza profit icyo gihe mwe agafanta. Yego mani. Azakugure na dendo. Harya naga fanta nwa. Mubaze job. Mane ayinwe ra fanta. Nibwo gambere. Ama fanta ni ifi. Nibwo gambere mbonye umukobwa. Si ifi rata. Fanta man. Fanta. Fanta z'ikintu bisobanura ariko. Yewe. Muzo ko njari nanjye ari yo nwa. Ngiki? Mani fanta kuba mfuta ni.
Oya ntagari ibyo bararisha. Mana uzi ko bisobanura mana. Ni toyire. Fanta bisobanura Foolish Africa never take alcohol. Okay. Hako nago nkutse. Ubwo I'm foolish. Full stop. Oya oya. Ariko jewe nari kibazo. Oya. Mana niko bisa. Hari igihe umusazi asara neza. Jewe umusazi nasara like me. Oh, it will be good. Mana niko kamere mubanye umukobwa ageze nka fan. Ni gitangaza? Mana nani uko nagoya wowe? Ntabya danje ba. Oye. Je suis un peu plus de temps. Mani bayi mureke kunzana yireka ritahire mwakoze cyane job wakoze pase wakoze nibirangirira sando akoze turabashimiye komoza ni icyo cyahumura neza kamugume hafi zo gusomana neza bayi bayi ndumva ngize bayi nens kwayikuyeho bayi Gasaro TV